Umugabo wa Miss Ishimwe Gerda Hussein nyuma yo gufungwa bavuga ko yafashe umwana wo muri Miss Rwanda ku ngufu afungurwa, yatangaje ukuri kuri inyuma y'ifungwa rye, avuga ko abantu babibona ku musozo cyangwa aho byari bigereje, ko ahubwo cyari ikibazo kirekire kandi atajya muri détails yacyo. Gusa ikiri hari uko abantu babona ko yazize ubusa, ko yaba atarazize ubusa ubu tuvugana yari kuba akiri mu maboko ya polisi, kandi ko gufata ku ngufu ari icyaha gikomeye abantu batumva, ariko ari icyaha kiremereye. Bavuga ko kugira ngo umuntu ashinjwe kuba yafashe umuntu ku ngufu hari ingingo zirindwi bagenderaho cyangwa zimushinja kugira ngo icyo cyaha kimuhame, ko iyaba harabuzemo, iyo habuzemo n'imwe, icyo cyaha icyo gihe kiba kitakigufashe. We akavuga ko icyo cyaha basanze ko nta ngingo n'imwe imufata cyangwa imuhama kugira ngo basange ko yaba yarafashe ku ngufu uwo mwana. Basanze nta ngingo n'imwe imfata, bityo barandekura. Bamwe bavuga ko leta cyangwa nafunguwe kubera condition, cyangwa bamfunguye kuri condition, cyangwa se mfungishijwe ijisho, ibyo bita gufungurwa ariko bakagukurikirana nta handi hantu ugiye. Ariko ukuri ni uko nafunzwe ariko nkaza gufungurwa kubera ko basanze mbeshyerwa. Si ukubeshyerwa gusa, kuko kubeshyerwa ni ikindi, ahubwo narahimbiwe. Ni kwa kundi abantu bakugirira inzika cyangwa se baba bari inyuma y'ikintu batakwifuriza ineza. Yagize ati: "Imana ibiriho, ibyifuzo by'abantu ntabwo ari byo Imana igenderaho, ahubwo ndashima Imana." So ku ifungwa rye arigereranya n'ishuri yagiyemo. Nahigiye byinshi ndetse nahamenyeye n'abantu benshi batandukanye, kuko kera najyaga numva bavuga ngo kuba umugabo bisaba ko uba waraciye mu bintu byinshi. Nanjye nabiciyemo nubwo byataciye mu nzira nziza cyane, ariko icyiza ni uko ukuri guhari kandi nafunguwe. Nyuma yo kuganira n'ibitangazamakuru bitandukanye, bamubajije ko ntacyo umugore we Miss Gerda byigeze bimuhungabanyaho, agira ati: "Gerda nta kibazo yagize, kuko iyo uzi ukuri kandi waganiriye cyane n'umuntu uzi ibye nta kibazo bigutera, kuko ntabwo ari ibintu biza ngo bikwikubiteho, ahubwo uba uzi uko ibintu byose bimeze."